Mu mudugudu utuje wo mu Rwanda witwa Urumuri, habarizwaga umwana w'umuhungu w'umunyamunezero witwa Sugira, wakundaga gukina umupira kurusha ikindi icyo ari cyo cyose. Sugira yari umwana mwiza, ariko rimwe na rimwe yarahubukaga mu gukora ibintu, cyane cyane imirimo yo mu rugo n'imyitozo yo ku ishuri. Mama we yahoraga amubwira ati: "Kora buhoro buhoro, ukore ibyo ushoboye byose." Umunsi umwe mu gitondo izuba ryaka, Sugira n'inshuti ye magara Keza bari mu nzira bajya ku ishuri. Nuko Sugira abaza Keza ati: "Kuki Yesu avuga ko tugomba kuba abera nk'Imana? Njyewe siko meze, ntabwo ndi umwere." Keza araseka buhoro, aramusubiza ati: "Nanjye siko meze, kuko ejo narakubaganye mena ibiryo ahantu hose." Bombi baraseka. Bageze ku ishuri, umwarimu wabo Ndori atumiza abana bose ngo bateranire munsi y'igiti cy'umwembe. Arababwira ati: "Isomo ry'uyu munsi riva muri Matayo 5:48. Mube abera nk'uko So wo mu ijuru ari uwera." Sugira azamura ukuboko aramubaza ati: "Ariko mwarimu, dushobora dute kuba abera kandi dukora amakosa?" Mwarimu Ndori amwenyura atuje ati: "Bana, Imana ntidusaba kutazigera dukora amakosa, ishaka ko dukunda nk'uko yo ikunda, byuzuye, mu kuri kandi bivuye ku mutima. Kuba uwera bisobanura gukora uko ushoboye kose kugira ngo ube mwiza, wihangana, ubabarira kandi uri inyangamugayo buri munsi." Sugira yatekereje kuri ibyo ari mu nzira asubira mu rugo. Agezeyo abona mama we ari gutoranya ibishyimbo. Ubusanzwe yahitaga yiruka ajya gukina, ariko uwo munsi yibuka isomo yize. Nuko abaza mama we ati: "Mama, nshobora kugufasha?" Mama aratungurwa ariko arishima ati: "Yego mwana wanjye." Mu gihe yatoranyaga ibishyimbo hamwe na Sugira, yumva aranezerewe mu mutima. Aratekereza ati: "Wenda ibi ni byo kuba uwera bisobanura, gukora ibintu bito ariko byuzuye urukundo." Nimugoroba Sugira ahura na Keza ku kibuga cy'umupira. Sugira aramubwira ati: "Hari icyo nshaka kukubwira. Kuba uwera ntibivuga kudakora amakosa, ahubwo bisobanura gukunda nk'uko Imana ikunda." Keza avuga yishimye ati: "Nko gufasha abandi n'igihe bitakunyuze." Bakomeza gukina kugeza izuba rirenze imisozi. Nubwo nta n'umwe wari uwera, bakomeje gutera intambwe yo kwiga gukunda uko bikwiriye mu bintu bito.